Nyuma yo kumenya ibi bice ibya bida hari ikibazo ese ibihimbano mu bice abamenyi babigabanyijemo hinjiramo ngo igihimbano cyiza n'igihimbano kibi gusubiza iki kibazo turaza kwifashisha imvugo z'abamenyi icya mbere tuza kuvuga la yasihu taqsimu albid'ati ila bid'atin hasana wa bid'atin sayya ntabwo byemewe kugabanyamo igihimbano ibice bibiri ari byo igihimbano cyiza n'igihimbano kibi lianna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala ولكن إيمان صلى الله عليه وسلم يرفزه مري حديث إنين في كانه تريبوزه نكوانا نيما إن شاء الله تعالى بكيركنا بمن مبجاج مجتبوت يبتك الله سبحانه وتعالى لسنة زنما إيمان صلى الله عليه وسلم تسكوية بتبوزة ببهيمة إنما إيمان يرفزه نكو كل بدعة ضلالة وريجيهم بانو كوسي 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 أو كيفتي كجرة نوبيوبي buri gihimbano cyose aho kiva kikagera ni ubuyobe ntabwo yigeze ivanamo bimwe mu bihimbano nanone nkuko turi buze kubibona imbere Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ngo ma farratna fil kitabi min shay na kintu na kimwe twigeze dusiga mu gitabo cy'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala tutakivuzeho nanone Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ati al yawma akmaltu lakum dinakum uyu munsi mbuzurije idini yanyu wa atmamtu alaykum ni'mati sendejemo imigisha yanjye waraditu lakum alislam dina ndetse nanabishimiye idini y'uwisilamu shimye ko mwaba muri iyo dini y'uwisilamu izan uramutse uzanye ikintu kavuga ngo ni cyiza wabuvuze ko hari cyiza Allah subhanahu wa ta'ala tamani wowe noneho ugiye gushiraho iri jambo rero ni hafi ni ijambo ririmo ikosa ridashobora kuvugwa n'umuntu ufite ubwenge numuntu muzima keretse aramutse agamije bida abita bid'atun lughatan igihimbano mu rurimi gusa naho agamije igihimbano mu dini ahangaha yabashatse kuvuguruza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam kubera ko turabizi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam adda al-amana yatanze indagizo yari yararagijwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yose yarayisoje ونصح الأمة أنا يرزا أمة إبجيزا بجوسة إبن بجوسة ربي قرى أران جيجي وجزوكو ينفذن الله سبحانه وتعالى أبي أمهامنا ويبدو يتمني نمى إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يروكو بجي بجونجي إبجو وغنبانوكو من يهوكو وغهام بارنو برميري بجيري جامبو وبا أفوزي إري جامبو نابقو ديوروشي نانو بجو وكيكو يبغا برشاوي wishimisha wigegenja wumva yuko ari ijambo ridafite uburemere nyuma yo kubona ko bidakwiye turakomeza tuvuga amagambo y'abamenyi kuri قال الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله رفضتي واما ما وقع في كلام السلف من استحسان بعض البدع غناه amagambo yagiye aza yabatubanjije beza bagira bimwe mu bihimbano bavuga yuko bimwe mu bihimbano ari byiza fa inna ma dhalika fil bid'a al lughawiyya ngo ibyo ngibyo babivugaga bagamije ibihimbano mu rurimi rw'icyarabu la shar'iyya cyagari ibihimbano mu dini bya bindi idini yabujije kwabibonye imbere ko ibn rajab yaravuze ati ma uhditha mimma la asla lahu bid'a ni ikintu cyongewe mu dini kidafite inkomoko ndetse na gihamya ishari'a mu dini yadullu alayhi igaragaza iyo nkomoko cyangwa se iyo gihamya igaragaza icyo kintu umuntu yashizemo arangije aravuga ngo naho icyongeye mu dini kikaba gifite inkomoko icyo ngicyo ntago ari bid'a kabone nubwo cyaba igihimbano muki mu rurimi izan abo batubanjije iyo bavugaga ngo iyi bid'a ni nziza ntago babaga bagamije bid'a ya yindi yo mu dini la babaga bagamije ijambo kuba icyo kintu kitarakozwe mbere mu rurimi apana mu dini ibn rajab rero arakomeza agira ati famin dhalika no muri ibyo qawlu umar radiyallahu anhu lama jama'a an-nas fi qiyam ramadan na magambo ya umar radiyallahu anhu ubwo yakusanyaga abantu mu kuba basari igihagararo cya nijoro ala imamin wahidin fil masjid uri imamu umwe umuyobozi umwe mu musigiti
arangije asohoka inyuma yabo aravuga ati ni'mat albid'atu hadhihi iki ni igihimbano cyiza byanaje nanone mu zindi mvugo aho yavuze ati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ngo niba icyari igihimbano iki ni igihimbano cyiza nanone byanaje kuri Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu aho Ubay ibn Ka'b yabwiye Umar ati إن هذا لم يكن جتينجي تنا بوتياري جيهان عمر أبوغا تنا بمين ولكنه حسن غريكو إتني تينو تيزا نتياري تيغا مجموري رجا مغوني تيزا نتياري تيغا مجموري رجا مغوني تيزا نوكو بكورا إتي جيكوربا مرو بغوريو ناغو بجاري بيهان أنغا أشعبوي توبو بوتي وابوني يوكو ووافتا إتي جيكوربا نغارا جيامان وكا جيكورا مبون دي بوريو butakozwe n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam icyo ngicyo ari igihimbano ariko angahe hari ibisubizo tugomba kumva icya mbere nuko iri jambo Umar yavuze ko iyi bid'a ari nziza ni mu gikorwa ni mu rurimi rw'icyarabu ntabwo ari mu dini hanyuma ikindi nuko ibi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yakoze mu kuba yakusanya abantu bifite imisingi mu dini bigarukaho bifite imisingi mu dini bigarukaho bifite inkomoko mu dini muri zo cyangwa se muri gihamya zigaragaza ibi ngibi nuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam kana yahusu ala qiyam ramadan yajyaga ishishikariza abantu kugira gute guhagarara igihagararo cya ramadan ikanabibabwira nanone abantu kugira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam bajyaga basari mu musigiti jamaa zigiye zitandukanye ku giti cyabo umwe kuwundi basari jama ni numwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ikindi yabasarishije amajoro arenze rimwe arangije arabireka impamvu numwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaretse kuba yasarisha abasahaba nyuma yaho ngaho nuko yatinye yuko Allah subhanahu wa ta'ala yabibategeka barangiza bakabinanirwa kandi nyuma y'numwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam na gitongi cyo cyari gihari ko hamanuka wahi ivuga ngo ubu ngubu muri buze gutegekwa qiyamul layl kuko muyishoboye la intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam niyo ya nyuma yasoje kubw'ibyo kuba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yagarura abantu kuri imamu umwe birumvikana neza yuko ntabwo haba hari bwa bwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yari ifite bw'uko abantu bategekwa qiyamul layl nanone kandi byaje kuri bamwe mu basahaba ridwanallahi alayhim nkuko biri muri hadithi zigiye zitandukanye ko intumwa y'Imana yajyaga isarisha bamwe mu bantu mu minsi cumi ya nyuma idhan ibintu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yakoze ntabwo zahiratan mu dini uko bigaragara ntabwo ari igihimbano ariko kubyita igihimbano ku rurimi rwe byasohotse mu mwanya w'iki byasohotse mu mwanya wo kuba ari igihimbano mu rurimi rw'icyarabu nkuko abamenyi bagiye babivuga babisobanura bagaragaza uburyo iki gihimbano tutakifashisha hari izindi dalili nanone twakwifashisha muri iki kintu twari turi kuvuga indi dalili twakwifashisha nuko byaje muri hadithi ya Ibad bin Sariya radiyallahu anhu ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze iti ngo abazabaho nyuma yanjye bazabona ugutandukana kw'abantu ibyo nimuramuka mubibonye fa alaykum bisunnati muzakurikira imigenzo yanjye intumwa y'Imana ikaba sunnati al-khulafa'i ar-rashidin munakurikire imigenzo y'abasigire banjye bayobora abasigire b'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ni Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali rero Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yakoze ibi ngibi biba n'umugenzo kuri we wa kadhalika Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ba'dahu arabikora wa kadhalika Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arabikora ibi ngibi rero ntabwo bimeze nko kuba umuntu yaza uyu munsi ngo agire ikintu nanone hari izindi ngero zigaragaza sunna z'abasangira ngendo b'abasigire b'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam urugero ni nka adhana al-jum'a ya mbere adhana y'ijuma ya mbere zadahu Uthman li hadati an-nas ilayhi Uthman radiyallahu anhu yayongeyeho kubwo kuba abantu bayikeneye Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arayemera nawe wasamarra عمل المسلمين عليه نبا اسلام برايكميزا كجزانا نويو موسى نيما يبجو نجي يبجو نانوني الامام الشافعي رحمه الله رفزتي انما سماها بدعة باعتبار ظاهر الحال نغو عمر بن الخطاب رضي الله عنه يسي ايصال بدعة باعتبار ظاهر الحال
ubwuko bigaragara ubwuko bigaragara min hayth tarakaha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kubwo kuba inumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yarayire wattafaqa an lam taqa fi zamani abi bakr radiyallahu anhu nanone bihura no kuba abu bakr radiyallahu kujye cha abu bakr radiyallahu anhu bitarabayeho la annaha bid'atun fil ma'na tagaruka ri bid'a mu gisobanuro ingingo tuza gukurikizaho ariyo ngingo ya kane ni bijyanye na al adilla zaje zitubuza cyangwa se gihamya zaje zitubuza ibihimba iya mbere nawo Allah subhanahu wa ta'ala yagize ati amadha ba'da al haqqi illa dhalal ese niki gishobora kuza inyuma y'ukuri uretse ubuyobe muri sura Yunus aya 3 na kabir wajhu dalala imambu iyi aya ari dalili cyangwa se ari gihamya yo kutubuza ibihimbano ndetse no kutongera mu dini witeka Allah subhanahu wa ta'ala ikintu na kimwe nuko Allah subhanahu wa ta'ala yatwuzurije idini yacu muri Korani ndetse nabinyujije ku rurimi rw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam mu migenzo ye n'ibikorwa bye n'abasahaba ridwanallahi alayhim n'abatubanjije beza batugezaho iryo dini famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal rero niki cyaza nyuma yuko kuri twazaniwe twashyiriweho twuzuye kumeze neza nta n'umwe ubihakana kubera ko nuramukuyihakanye urumva yuko ufite ikibazo nuramukunavuze ko hari icyiza uzanye urabuvuze yuko utekereza byiza kurusha Allah subhanahu wa ta'ala idhan madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal niki cyaza nyuma y'ukuri uretse ubuyobe n'ubuyobe kabone nubwo wabona yuko ari ikintu cyiza kubera ko ntabwo uzi ibyiza kurusha uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nanone Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ati ma faratna fil kitabi min shay lakin twigeze dusiga mu gitabo cy'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nkuko biri muri surati al-an'am aya ya 38 nanone Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze muri Qur'ani ati fa in tanaza'tum fi shay'in nimuramuka mugize icyo mutumvikanaho rudduhu ila Allahi war rasul muzati garure kwa Allah subhanahu wa ta'ala ninumwa ye idhan Allah subhanahu wa ta'ala ninumwa ye nibwo tugarukaho kugira ngo tumenye idini tugarure kuri Qur'ani ndetse na sunna hanyuma nanone Allah subhanahu wa ta'ala avuze ngo wa anna hadha sirati mustaqiman ngo mu byukuri iyi niyo nzira yanjye igororotse fattabi'uhu muzayikurikire allati wala tattabi'u subul muramenye nimuzakurikire utundi tuyira fatafarraka bikum an sabilihi tutazabakura ku nzira y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala inzira y'uwiteka rero ni intumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niyo nzira igororotse nanone abatubanjije beza niyo nzira bakurikiye idhan nibo tukwiye gukurikira nk'uko byaje muri hadithi ngo turi bubibone mu kanya ibiri muri surati an'am ayijana na 53 nanone Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ati muri surati ali imran aya 31 allati qul in kuntum tuhibbuna Allah intumwa y'imana Allah yarayibwiye ati babwire niba koko mukunda Allah subhanahu wa ta'ala fattabi'uni nimunkurikire yani dukurikire intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yuhibbukum Allah Allah azabakunda wa yaghfir lakum dhunubakum anababarire ibyaha byanyu idhan inzira yo gukundwa na Allah ni ugukurikira intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam hanyuma umumenyi bita az-zuhri rahimahullah yaravuze ati al-i'tisamu bisunnati najat ugutsimbarara kuri sunna ku migenzo y'intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam nibyo birimo kurokoka naho kugira ibyo twongeramo ibyo ngibyo ni ikindi kibazo nanone umumenyi bita sufyan ibn uyayna qala yaravuze ati inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam huwa mizanun akbar wa inna imana sallallahu alayhi wa sallam ni wo munzani uhambaye fa alayhi tu'radu al-ashya ni nawe upimirwaho ibintu ala khuluqihi kumito ye wa siratihi ndetse n'amateka ye wa hadihi n'imigenzo ye fama wafakaha ibihuye nabyo fa huwa al-haq ni ko kuri wa ma khalafaha ibinyuranye nabyo fa huwa al-batil ubwo ngubwo ni ubuyobe na aya muri ibi ngibi kathiratun ma'luma ni nyinshi cyane ziranazwa naho muri hadithi hari hadithi n'umwe y'imana sallallahu alayhi wa sallam min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wa sallam
iri mu magambo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam rusange asobanuye ibintu byinshi ari mu ncamake hadithi ya Aisha radiyallahu anha aho yavuze ati numvise intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam igira iti man ahdatha fi amrina hadha uzaje icyo yongera muri iri dini ma laysa minhu kitarimo bahuwa raddu icyo ngicyo ntabwo kizigera kigira gute cyemerwa kizamusubizwa ntabwo kizigera cyakirwa no muri riwaya ya muslim yaravuze ati man amila amalan uzakora igikorwa laysa alayhi amruna kitari kuri iri dini bahuwa raddu ntabwo kizigera cyemerwa ntabwo kizitwa idini kabone nubwo yagikora ntabwo cyakwemerwa kwa Allah nta nubwo cyanakwakirwa nk'idini iyo ngiyo ni hadithi imwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itubuza kongera no kugabanya idini y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nanone hari hadithi imwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam hadithi ya Jabir radiyallahu anhu qala yaravuze kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha khataba ihmarrat aynahu imwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iyo yatangaga khutba yabaga iri kuvuga khutba amaso yabaga umutuku wala sautuhu n'ijwi rye akarirangurura akarivuga riri hejuru washtadda ghadabuhu n'uburakari bwe bukaba bwinshi hatta ka annahu mundhiru jayshi ngo kugeza ubwo byabaga bimeze nk'aho ari kuburira ingabo kugeza ubwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yavuga giti amma ba'du hanyuma y'ibyo inna khayra alhadithi kitabullah mu by'ukuri amagambo meza ni amagambo ari mu gitabo cy'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم ndetse numuyoboro mwiza numuyoboro twazaniwe n'intumwa y'Imana صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها nibintu bibi ni bihimbano bishirwa muri iri dini nibintu bibi ni byaduka bishirwa muri iri dini wa kullu bid'atin dalala kana buri bihimbano byose n'ubuyobe intumwa y'Imana صلى الله عليه وسلم yaravuze ati ibihimbano byose n'ubuyobe Idhan ikindi cyose wazana kidafite inkomoko mu dini kidafite na gihamya icyo ngicyo cyose ni ubuyobe kabone nubwo wakita cyiza icyo gihe rero umuntu amaze kumviza imvugo akwiye kugendera umuyoboro w'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam nanone mu zindi hadithi z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam harimo hadithi ya Irbad bin Sariya radiyallahu anhu yatambutse intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam imaze kuvuga ngo nimuramuka mubonye ukunyurana kw'abantu gutangiye kubaho icyo gihe muzatsimbarare ku migenzo yanjye n'imigenzo y'abasigire banjye abdu alayha bin nawajib intumwa y'imana ikimuzayifatishe ibijigo byombi hanyuma intumwa y'imana iravuga iti wa iyakum wa muhdathatil umur kandi ndabihanangirije kuba mwagira ibintu mwongera mu dini fa inna kulla bid'atin dalala intumwa y'imana iti mu by'ukuri buri gihimbano cyose aho bitaho kiva kikagera ni ubuyobe mu gusoza adila zaje muri ibi turaza kuvuga imvugo y'umusahaba ibn mas'ud radiyallahu anhu ndende cyane ariko mu buryo bw'imini hadithi yaturutse kwa amr ibn yahya avuga ko se yaganiye kuri sefuru we ababwira uburyo bari bicaye ku muryango wa ibn mas'ud radiyallahu anhu hanyuma ibn mas'ud radiyallahu anhu arasohoka mbere yuko iswala ya alfajiri igera barangije bajyana nawe ku musigiti kugeza ubwo haze abu musa al-ash'ari arangije abaza kuri abu abdurrahman niba yasohotse barangije bamubwira ati ntabwo yari yasohoka baravuga bati fadala samana hatta faraja ngo arangije yicarana natwe kugeza igihe abu abdurrahman ibn mas'ud radiyallahu anhu yasohotse umna ilayhi jamia twese twarahagurutse turamusanganira faqala lahu abu musa arangije aramubwira ati yewe abu abdurrahman nabonye mu musigiti mu gihe cyahise ikintu nigeze nishimira nigeze nkunda ikintu nanze aravuga ati niki yewe abu musa al-ash'ari aramubwira ati ngo nuramuka ukomeje kubaho nawe uzakibona aravuga ati رأيت في المسجد قوما حلقا ونبوني ممسجد أبان بيشي مجيسر فتجرج إسوالا مريبوري جاكوند رجل حرم أمغا وفي أيديهم حصى نمو مبوكو يابو بانو
hari harimo utubuye fayakul akavuga ati kabiru mi'a mutore takbira muvuga ngo Allahu akbar inshuro ijana fayukabiruna mi'a bagatora takbira inshuro ijana fayakul halilu mi'a kavuga ati nimuvuge ngo la ilaha illallah inshuro ijana fayuhalliluna mi'a bagakora la ilaha illallah inshuro ijana wayakulu sabbihu mi'a akavuga ati nimuvuge ngo subhanallah inshuro ijana fayusabbihuna mi'a bakavuga ngo subhanallah inshuro ijana arangira ngira ati famaza kulta lahum ubwo niki wababwiye bana ma kultu lahum shay'a intidara ra'ika au intidara amrika ngo nacyo nababwiye uretse ko nari ntegereje igitekerezo cyawe arangira aravuga ati afala amartahu an yu'iddu sayi'ati ese ntabwo wabategetse ko babara ibibi byabo wa daminta lahum alla yadhi'a min hasanatihi ukanababwira yuko nibaramuka bakoze ibyo nta cyiza na kimwe mu byo bakoze kiri butakare ntabwo bigeze ubabwira ibyo ngibyo thumma madha wa madaina arangira aragenda wa madaina ma'ahu natwe tujyana nawe kugeza ubwo yaziye utwo dutsiko muri utwo ngutwo arangije arababwira ati ibi ni ibiki mukora qalu baravuga bati ya aba abdurrahman yewe aba abdurrahman asa na'uddu bihi takbira wa tahlila wa tasbih ngo nutubuye turi gukoresha tubara Allahu akbar turi kuvuga na la ilaha illallah turi kuvuga na subhanallah turi kuvuga arangira ababwira ati nimubare ibibi byanyu ngo njyewe mbasezeranyije ko nta cyiza na kimwe muri bugire gute muri butakaze kugeza ubwo babwiye ibintu Mas'ud radiyallahu anhu bati ma aradna illa alkhayr ntacyo twashatse uretse gukora ibyiza hala arababwira ati nibangahe mu bantu bashaka ibyiza ntibabigereho إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا لما إيمان صلى الله عليه وسلم تغاني جيكوها زابها بانه يقرؤون القرآن فزاب اسم القرآن لا يجاوز تراقيهم نيرينج إميه قياب وأيم الله قلدهي الله سبحانه وتعالى ما أدل ناب قنزي لعل أكثرهم منكم قبير أشبك كذبين كمريم فزابكم كمريم ثم تولى عنهم أرانجي جربهونغا Amr ibn Salama aravuga ati ngo nabonye benshi muri abo bari bari muri utwo duce baturwanya umunsi wa Naharawan n'intagondwa nabobonye bari kuturwanya bari kumwe n'intagondwa uyu ni umusahaba radiyallahu anhu wabonye abantu bari gukora takbira bari kugira gute ni ikintu buri wese abona ko ari cyiza ariko yarababujije nanone Ibn Abbas radiyallahu anhu yaravuze ati man ahdatha ra'yan ngo uzahimba imvugo laysa fi kitabillah itari mu gitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala walam tamdi bihi sunnah itari igeze inabanzirizwa n'imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam lam yadri ngo nabwo zigera amenya ala ma huwa minhu idha laqiya Allah nabwo zigera amenya ibizamubaho igihe azahura n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nabwo zigera amenya ibizamubaho idhan umuntu agomba gukora ibyo dini yaje ivuga nanone byaje mu mvugo ya Sa'id ibn al-Musayyib annahu ra'a rajulan ko yabonye umugabo yusalli ba'da al-asri rak'atayn asari nyuma ya salatu al-asri rak'a ibjiri yukabbiru atora takbira agasari rak'a ibjiri faqala lahu ya aba muhammad arangije aramubwira ati yewe aba muhammad ugari kuvuga Sa'id ibn al-Musayyib ayu'adhibuni Allahu ala as-salah ese Allah zamanira isala qala aravuga ati la oya ntabwo azaguhanira iswala walakin yu'adhibuka Allahu bikhilafi sunna ngahubwo Allah subhanahu wa ta'ala azaguhanira ukunyuranya n'imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam